Erega burya kuneshwa bibaho. Twese ntitwabaye impunzi, ntimubizi? None se ntituri mu Rwanda? Iyo ni Imana, iyo ni Imana. Uzi Abanyarwanda turi injiji, twita Loni, erega ubujiji bubaho. Loni twayitaga Imana. Baratwicaga no mu Rwanda. Aya nimuhumure, ikibazo cyageze kuri Loni. Abandi bagahakwa, natwe kugasuzugura umuzungu. Ikibazo kiri Loni, twari tuzi ko ari Imana. Pumbafu, ibicucu twese. Ikibazo se cyageze kwa Yesu Kristo, cyageze ku muzungu w'igisambo. Abe bahimba amayeri, bamukubita mu ngobyi, bamwambika ibyenda byinshi, bashyira ku nda ye, bawuzuza ibyenda ngo ni umugore utwite, bamutegesha igitambaro, bamushyira mu ngobyi, baraheka, baraza. Bageze ku Kagera, bahasanga ibisirikari biharinda, babyandagazamo byeri, inzara yari yakishe, bazana n'amafaranga. Iyi nzira agatsindwa. Maze nimuhitishe uwo mubyeyi wanyu ajye kure. Ngo itora rya Gakiyo gatsindwa, ngo iki? Urajya impaka nanjye se kuri wenyine? Nanjye usanga kamarama uri wenyine, udafite uwo ujya impaka. Banyarwanda, mwajijutse mukamenya Imana. Iyo si ya yindi twiringira, aho bakwigishije abana ayo mateka. Twari turi kuri sitade Amahoro, ugasanga abana bari mu kiruhuko baje kwiga karata. Yemwe mwokabyara, ubu turaganisha hehe? Aho bahamagaye Mpyisi ngo abigishe aya mateka cyangwa undi uyazi, barajya kwiga karata, barajya kwiga kudansa bambaye ubusa. Mbega urubyiruko rw'ejo! Abakobwa bari aha ngaha, kuki mujya kudansa bambaye ubusa? Ngo barandeba, simbabona se, sinjyewe ko mfite ikirenge. Hari akagari iwacu hepfo aha ngaha mu Nkoga, karaga agashoferi ka Rudahigwa Kamurari katahanye inka 150, yaragiye atafite n'ihene. We wakoreye ikigeri iki? Ko namujyanye muri Amerika, we wamumariye? Uko byagenze rero, abatumva Kigeri binjije, usanga bamutu yamaze iki Kigeri po kwa gicucu. Nimpamo hari aho babe bibwira ngo kireba ari igitutsi, atazi amateka. Umva, Mpyisi mfite ibyago ni ukuri. Numva icyo gicucu cyamaze iki? Yemwe yemwe, Inkotanyi ze ntizazanywe na za nka za Kigeri. Nk'uko Inkotanyi zasabye kumvikana, bakajya hehe? Bakajya he? Arusha. Ariko icyari ni ukurya gusa, ntimumenya, ntimusubize. Habaye kumvikana Arusha, Kigeri niwe wabitangiye, ni ukuri, niwe wabitangiye. Aka kagabo karanzi. Tuganira n'ingabo, abo bantu barahari, ndabazi, tubu duhora tubu delegasiyo ebyiri hari, ndetse bamwe bicaye aha ngaha niwe bavuga, nijye bamusemeraga kurangisha impaka. Wari uhari se? Nawe urabireba, ukayibwira nk'uko ubwira mugenzi wawe, nawe mupfukama: Mana, uzi imibereho yacu. Nuko burya ayo masengesho nyangurumuka. Kigeli arasenga, yakundaga Imana, n'ubu yakikunda, yavugaga ati: "Ibyanjye bizwi n'Imana." Nanjye ndasenga, na benshi arasenga, dupfukamutse. Kigeli rero yakundaga gusetsa. Ati "Benzi, ko nasenze na pastor agasenga, nawe ugasenga, batwiganaga cyangwa?" Aba aya nakubwira abantu makuru utazana ibibasetsa. Nuko Benzi atumva: "Nyagasani, ni ukuri nabiganaga, singiye kukubeshya." Nuko ariko azana ikintu gituma duseka, twari twihebye. Nuko tujyayo, ndababwira. Uzi icyo nababwiye? Sinkivuga, nibagiwe. Burya kirazira, hari ibikora bitatu n'aya mateka mbabwira, harayo nako naho ibintu byinshi kirazira ibaho, ikindi kikagaruka kikarokoka ibintu byose. Abanyarwanda mwavuye mu bintu mugaca ubwenge. Umwarimukazi agahagarara imbere y'abana, ababyeyi mwababyeyi, akabwira abana ngo umugabo ahura n'umugore atya, babyara batya. Bari mu kazi ubuse ko tutize, ntitwabyariye cyigisho. You are born with this. Iki kintu Imana yabishyize muri wowe, uvuka uzi uko bigenda. Ureba hari ibicucu bibwira Padiri David yataye umwami, naramutoye ko nsize musize ahantu heza, ariko kigera ahagaze imbere yanjye n'Imana igahagarara imbere yanjye, nahitamo Imana, ntabwo nahitamo Kigera. Uranyumvise? Kigeri azatunga, Imana izatunga uwo Kigeri, imukorera ibyo ntabashaga kumukorera, n'ibindi niyo yabikoze. Umva guhitamo kwiza, hitamo Imana, urebe ibitangaza by'Imana ngo biraba. Urahitamo umuntu yo gatsindwa, arakumarira iki? Hitamo nabi. Nyuma y'amezi 2 Amerika iramuhamagara, imuha icumbi, imuha imodoka, imuha inzu n'ibimutungana na benzi. Ubwo rero ariyo hari abantu bamugendereye, ariko simbabwira abo bantu bariho, n'ibanga. Baramugenderera, baramubwira ati gera, arabakira, baramubwira, arababwira. Nuko ariko yabakiriye mu cyubahiro neza. Nuko barataha, muzaze kubambaza twiherereye. N'Abanyarwanda araguhisha akazagutunguza ikintu ikikuzanye. Nuko nayigeze ururiro kumbwira ngo nicare, abwiye ikindi cyiza kikambabaza ko nuko nabaye pasitori imyaka 60, nigisha iby'Imana ntayizi, ntayizi. Ni ukuri birambabaza. Abapasitoro banjye, bagenzi banjye, barambwira bati: "Pasitoro, ibyo ntukabivugeho, upfa rero icyaha nutakera urasuzagikira." Kandi abo bapasitoro ni jye wabigishije, babeshya n'ukanyagwa, nabo bagasohoka bakabeshya. Muzi icyo Rubumba yari yamusezeraniye kuzamugororera? N'ibanga, sinkivuze, kirakomeye, kitanteza ibibazo. Kandi cyajyaga kuba inyungu y'u Rwanda, iteka inyungu y'u Rwanda, u Rwanda rukaguka. Wese naho nagerezaho. Icyo kibazo se ntikikiriho?